Hari amabanga y'urugo umukozi wo mu rugo aba atagomba kumenya kuko bitaba byiza cyane cyane ko bishobora kumutera kubasuzugura cyangwa se akagenda abibwira n'abandi baba abakozi bagenzi be cyangwa se abandi bantu muturanye. Aya ni amabanga y'urugo umukozi wo mu rugo aba atagomba kumenya. Irya mbere ni ukumenya mu cyumba cy'uburiri. Mu cyumba cy'uburiri cyanyu si byiza ko umukozi wo mu rugo ahamenyera kuko haba harimo ibintu by'amabanga bigomba kumenywa n'umugore n'umugabo gusa. Ku bakoresha bohereza abakozi mu cyumba cyabo kubasasira rero ndetse no gukora indi mirimo, si byiza kuko umukozi ahera ko abasuzugura. Kumenya ko mufite ibibazo by'amafaranga naryo n'irindi banga umukozi wo mu rugo atagomba kumenya. Ibibazo by'amafaranga biba bigomba kumenywa hagati y'abashakanye gusa. Si byiza ko abandi bantu bari mu rugo nk'umukozi wo mu rugo bamenya ko mwagize iki kibazo. Urugero, niba umukozi akeneye ko mumuhemba mukaba nta mafaranga mufite, aho kubwira umukozi ko nta mafaranga mufite mwajya kuguza ahandi hantu hanze maze umukozi akabona amafaranga ye. Kumenya ko ufitanye amakimbirane niba habayeho akabazo runaka mukaba mwashwana, byaba byiza mukiriye ahantu umukozi atabyumva aho guhita Amabanga.com, an easier way to do B2B sourcing. Irindi banga ni ukumesesha umukozi imyenda y'imbere. Imyenda y'imbere y'umugore n'umugabo baba bagomba kuyimesera ko bibangamira umukozi iyo bayimumeshesheje, kandi burya imyenda y'imbere aba ari ibanga rikomeye buri wese aba agomba kumenya ku giti cye. Mu gihe rero nta kibazo cy'uburwayi ufite kikubuza kuyikorera isuku ku giti cyawe, ntukaye umukozi wo mu rugo ngo ayikumesere. Irindi banga ni ukubona ubwambure bwanyu. Hari abantu bava koga bakisigira aho baboneye hose ku buryo kwambara ubusa imbere y'abakozi ntacyo babibabwiye, ariko burya nabyo si byiza. Si byiza ko umukozi wo mu rugo akwisanzuraho cyane ku buryo amenya aya mabanga twavuze, kuko hari ibintu biba ngombwa kumenywa n'abashakanye gusa, maze mukirinda ko umukozi wo mu rugo uba azabasiga akagenda yabimenya.